ndagira ngo nkubwire ngo imigambi yabo ntabwo izahama, imigambi yabo ntabwo izahama, mu izina rya Yesu ntabwo izahama. Hari imigambi bafite, hari imigambi bafite, abo barara ku rugo rwawe, barara baroga, barara batongera, iyo migambi ntabwo izahama. Ndakwinjiza mu mugisha wawe, igihe kirageze ngo abantu bakubone, bavuge ngo uriya ni we, abandi basakuze ati ndabona asa nawe, abandi bavuge ngo si we, kubera ko Imana yohereje amaboko yo kugufata, Imana yohereje amaboko yo kugufata muri icyo kibazo. Yes, amahoro n'imigisha bibane nawe kandi bibane nawe aho uri hose. Twongeye kukwiyegereza mu izina rya Yesu Kristo, cyane cyane abari hano mu Rwanda, abari hano baturanyi, Burundi, Bugande, muri Afurika hose, Burayi, abari muri Canada, abari mu bihugu bigiye bitandukanye, Aziya na Australia, mwese turabiyegereje mu izina rya Yesu. Inshuti zacu ziri mu Bufaransa, iziri mu Bubiligi, zikunda gukurikirana ibi biganiro, ndetse turiyegereza abaterankunga bacu batera inkunga ibi biganiro. Gutera inkunga, hari ubwo wibaza ukagira ngo ni amafaranga, ni ugutanga amafaranga cyangwa se ni ibindi bikorwa binini. Oya, gutera inkunga ni gusharinga, ukaha inshuti, ugakanda no kuri ka kamenyetso hasi aho ngaho k'umutuku kamwe tumenyereye, tugasangira, tukabana mu myizerere. Bakunzi b'Ineza y'Imana TV, nongeye kugaruka ndi imbere yanyu kandi mbabwira ngo amahoro n'imigisha bibe kuri mwebwe. Hobe nari mbakumbuye, ndabahobeye cyane mwese, abakunzi banjye mwese, abakunda Kristo, abakunda umusaraba. Imana ibaha umugisha. Iyo mvuga abakunzi njya nkunda kongeramo n'akandi kantu kavuga ngo haba hari n'abatwanga. Abatwanga hari n'ababa natunguwe ko umuntu ashobora no gukurikirana ikiganiro cyawe afite mishoni yo gushaka ko hari aho wabyishe kugira ngo akatemo, abone uko agusebya, abone uko akwandagaza. Rero n'abanzi banjye namwe ndababwiye ngo Imana ibababarire kandi baha agakiza mu izina rya Yesu. Muze dukorere Imana, muve mu matiku, muve mu mashyari, muve mu nzangano, muve mu ntambara murimo mutazigera mutsinda. Muze twamamaze Kristo, muze tuvuge ubutumwa bwiza. Imana iduhana umugisha. Rero Imana yantumye ku buzima bwawe, Imana yantumye ku buzima bwawe, irambwira ngo nze nkubwire ngo inanije imigambi y'abanzi bawe. Yambwiye ngo nze dostifo enestika efo, yambwiye ngo nze nkubwire ngo inanije imigambi y'abanzi. Tugiye kuganira ku kintu cyitwa imigambi y'abanzi. Imana igiye inaniza gute? Ese hari umuntu waba wararokotse imigambi y'abanzi? Barahari muri Bibiliya, nabo turaza kubarebaho, ariko ndi imbere yawe, Imana ikumpera umugisha. Ijambo ry'Imana muri Yobu, atumanze dusenge. Mwami Imana, Mana ikomeye, Mana ikiranuka muri byose, Imana itajya ikiranirwa ngo yibagirwe imirimo, twongeye kuza imbere yawe, twongeye kugushima, twongeye guca bugufi kugira ngo ibyo tuvuga ntibituruke muri twe, muri mayindi zacu, ahubwo bituruke muri wowe Mwami, kuko ni wowe udushoboza gukora umurimo wawe mwiza no kuwubamo no kuwuhagararamo. Nirukanye imyuka mibi, nirukanye imbaraga z'abadayimoni, mpagaritse ikirere cyose cy'umwijima. Ndasenze ngo umwuka w'Imana aherekeze iki kiganiro, uzacyumva arwaye azakire, uzacyumva arushye aremerewe azabohoke, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ijambo ry'Imana riravuga ngo iki hano muri Yobu ibice 5 ku murongo wa 12. Aravuga ngo yica imigambi y'incakura kugira ngo amaboko yazo adasohoza imirimo yazo. Nsubiremo mu izina rya Yesu.
yica imigambi y'incakura kugira ngo amaboko haleluya, yica imigambi y'incakura kugira ngo amaboko adasoza imirimo yazo. Hari ibintu bitangaje Imana yantumye ku buzima bwawe, kandi ntago nasubirayo ntabivuze, dore yuko Imana yambwiye ngo igiye gukiza indwara zananiranye, irambwira ngo igiye kubohora imitima iboshye. Nubwo turi mu bihe bikakaye, bihe by'ubuhenebere, ntago bibuza Yesu gukora. Hari abantu batabawe muri COVID, hari abantu Yesu yagiriye neza muri COVID, abahindurira amateka, abahindurira ubuzima. Ndi umugabo wo kubihamya. Hari abantu Yesu yagaburiye muri COVID, hari abantu batabaye muri COVID igihe bamwe byari byaranze, nimba hari ababyibuka. Rero hano kuri Yesaya ibice twari tuvuye muri Yobu, ibice 5 ku murongo wa 12, twongere tuhindukire tuze hano muri Yesaya ibice 7 ku murongo wa 7, haravuga ngo ariko Imana iravuze ngo imigambi yabo ntizahama kandi ntizasohora. Amen, haleluya. Imigambi yabo ntizahama kandi ntabwo izasohora. Imigambi y'abakwanga, imigambi y'abaguca intege. Hari ikintu kimwe nshaka kubabwira gifite intego imwe ivuga ngo imigambi y'abanzi bawe ntago izashyika. Rero ikintu cya mbere ugomba kumenya, abantu bajya bajya imigambi, bakajya imigambi yo kugira nabi, yo kuguhemukira, bakabitegura iyo migambi bakayinonosora, bakayishyira mu bikorwa rimwe na rimwe. Kuko Yozefu bamubona atungutse, bene se baravuze ngo dore nguriya Karosi araje, mureke tumufate. Iyo nayo ni imigambi, mureke tumufate tumwice. Umwe muri baravuga ati twe kumwica, ahubwo mureke tumugurishe, tumwambure iriya kanzu data yamuhaye, tuyisiga amaraso, tuyuzuze amaraso, tuvuge ko inyamaswa z'ishyamba zamuriye. Iyo nayo ni imigambi. Noneho akaba imigambi ishobora kubayo ihetse n'ikinyoma. Nabonye abantu bajya umugambi rero, bakajya imigambi bakakubeshyira bikaguhama. Abantu bajya bajya imigambi, ukaba ufite akazi keza kandi akazi kaguhemba neza, bakajya umugambi wo kukugambanira, ugashiduka bakagusohoyemo. Abantu bagira imigambi rero, nimba utari ubizi ubimenye. Nawe rero birashoboka yuko uri kurwana n'imigambi y'incakura. Birashoboka ko incakura zikuriho. Incakura iyo nzivuga ni za nshuti wahuye nazo, ni ba bantu mukorana, ni ba bantu mugendana. Imana ije kwica imigambi y'incakura. Imana ije kwica imigambi y'incakura. Barara amajoro badasinziriye, barimo biga ku buzima bwawe, bashaka ikintu cyaguhitana, bashaka ikintu cyakugirira nabi. Ni ukuri kw'Imana yampamagaye, Imana yantumye ngo nkubwire ngo imanuwe no kwica imigambi y'incakura. Abantu bafite muri bo ubunyamaswa, bafite ubunyamaswa. Iyo tuvuga ngo umuntu ngo yaroze undi, ukagira ngo ni ibintu wenda bidahari. Ni ibintu bihari, ahubwo ukwiriye no kurebaho cyane. Abantu baragira, uyu munsi umuntu araba afite umugore, ukumva umugore wamubyariye, babanye, bagendanye, yamufashe ngo yamutemye, ngo yamutemye. Ejo ukumva umugabo nawe yatemye umugore, cyangwa se umugore ngo. Izo ni inkuru ziri hano hanze. Rero isi iri kutujyana ahantu habi, ahantu abantu usanga baba bicaye hariya mu tubari, akarara ijoro ryose ari ukunywa kugira ngo aruhuke, yiyibagize stress, ariko n'ubundi ugasanga ya stress iracyariho. Ntabwo ari cyo ngendereye rero.
Imana iravuze ngo imigambi yabo ntabwo izahama kandi nta nubwo izasohora. Hari imigambi bafite, hari imigambi bagendana, hari imigambi babana nayo, muri bo bafite destifo, bafite imigambi. Buriya biragatsindwa kugendana n'umuntu ariko muri we afite ikindi kintu kitari cyiza kuri wowe. Dufite intambara ikomeye cyane yo kumenya abantu, yo kumenya abantu turi kumwe nabo, kuko biragoye cyane muri iki kinyejana kubona inshuti. Inshuti wakizera, inshuti mwabana, inshuti mwasangira, inshuti wabwira amabanga, wabwira utuntu twose, biragoye. Njyewe ku bwanjye mbona inshuti nziza ari Yesu. Uyu munsi uraba ufite inshuti, waba ufite inshuti mukaba mubana ku rugero rumwe, ruhuye, rungana, ejo mu gitondo wagira agapromosiyo kakuzaho we agasigara akakugirira ishyari. Inkundo zabo zishingiye kuki? Inkundo zabo zishingiye ku kinyoma. Dufite abantu badukunda, buriya hari ubwo uba ufite umuntu akaba akurusha ubushobozi, akaba yaba ari umukoresha, akaba yari umuntu ukuri hejuru, ejo mu gitondo wagira aho uva, wagira aho ugera, wagira ibyo ugeraho cyangwa se wagira ibyo ubona, wa muntu akakwanga. Wanamuhamagara ntiyongere no kukwitaba. Izo nazo rero ni incakura. Dufite incakura tubana nazo muri uru rugendo. Incakura ikwima amahirwe iyafite. Umuntu mukaba muri kumwe, akabaza ahantu yahamagara, akabaza ahantu yakunyuza, ukagenda ukagera mu mugisha, ukagenda ukagera mu mahirwe yawe, ariko ntabikore kuko mu mutima we ntashaka ko utera imbere, ntashaka ko ugira icyo wigezaho. Arashaka gukomeza kukubona uri insuzugurwa, akumanipira, akubwira ati zamuka, manuka, tambika, nyura aha, wivuga ibi, wikora ibi. Nuko nguko abantu benshi cyane. Nta muntu n'umwe wifuza kukubona uri strong, nta muntu n'umwe wifuza kukubona uri kuri sigisi, uri high, uri wa muntu umeze neza, uhagaze neza, uri mu gihe cyawe. Ntawe. Wenda ni bake kandi namwe aho muri mwishimira iterambere ry'abandi, Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagire neza, ariko Imana yica imigambi y'incakura. Imana yica imigambi y'incakura. Incakura igiza mu buzima bwawe, ikabwica, ikabwangiza, ikabwonona. Imana igukureho incakura zikumazeho iminsi. Imana igukiza incakura ziri mu kazi kawe. Imana igukiza incakura shaka kugusenyera. Incakura ijambo riravuze ngo ariko Uwiteka aravuze ngo migambi yabo ntabwo izahama, nta nubwo izasohora. Migambi bafite yo kugukenesha, migambi bafite yo kukwangaza, migambi bafite yo kuguhindura inzererezi, ukaba akabweru, ukazajya ugenda wiruka ku musozi. Iyo migambi yo kuvuga ngo uzapfa ntacyo wimariye, iyo migambi yo kuvuga ngo uzahinduka umusazi, yo kuvuga ngo ntabwo uziga, yo kuvuga ngo ntabwo uzubaka, yo kuvuga ngo ntacyo uzimarira. Umva uko ijuru rivuze. Ijuru riravuze ngo imigambi yabo desita ntabwo izahama. Hari imigambi bafite bagendana. Hari n'abatubona bakadutega iminsi, hari n'abavuga ngo uriya desitide bifo, reka mvugane na Uwiteka Imana Nyiringabo aravuze ngo imigambi y'incakura, imigambi yabo, imigambi y'izo cakura ntabwo izahama.
haleluya. Imana ijya yica imigambi y'incakura. Hano muri Yobu ngo yica imigambi y'incakura kugira ngo zidasohoza imirimo y'amaboko yazo. Yozefu, Imana yishe imigambi y'incakura. Imana yishe imigambi y'incakura kuri Yozefu. Bene se bamugurishije, bamugurisha muri Egiputa. Aragenda ajya muri prison binyuze kwa Potifari, murabizi. Agera muri prison, Imana imuha ukuboko kwiza. Hari abantu bibeshya ngo ibyawe byararangiye. Hari abantu bibeshya ngo amahembe bakohereje yakugizeho ingaruka. Hari abantu bicaye bibeshya ngo ntabwo uzashaka. Hari abantu bicaye bibeshya ngo ntabwo uzakira iyo ndwara. Hari abantu bicaye bibeshya ngo nta kazi uzabona. Abibeshya ngo uzapfura umushomeri. Ndagira ngo nkubwire ngo migambi yabo ntabwo izahama. Migambi yabo ntabwo izahama. Mu izina rya Yesu ntabwo izahama. Hari imigambi bafite, hari imigambi bafite. Abo barara ku rugo rwawe, barara baroga, barara batongera. Iyo migambi ntabwo izahama. Reka mvugane nawe, umaze iminsi uhura n'ibigeragezo, maze iminsi uhura n'intambara, maze iminsi urwana n'ibitero, maze iminsi urwana n'ibigeragezo. Byaragusumirije. Urabireba ukavuga ati ibi ni ibiki? Reka nongere nguhumurize. Telesikita enima dopisikita enema. Imana ije kwica iyo migambi y'incakura. Uyu mugabo Yozefu, Imana imutunga inkoni. Farawo arota inzozi. Imana, igihe cyawe nikigera, aho bagushyize uzahava, aho bagutaye uzavayo, ibyo bagukoze bizateshwa agaciro. Reka mvugane nawe, igihe cyawe nigisohora. Destifo e destaya. Igihe cyawe nigisohora mama, uwo mugongo uzakira. Igihe cya Yozefu kigeze, Imana ica muri Farawo. Imana ica muri Farawo. Imana ica mu mwami wa Egiputa. Imana ica ahantu. Imana ica mu nzira batafunga. Imana ica ahantu badashobora. Haleluya. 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 Imana ica ahantu. Imana yije gutabara. Inyura mu nzira abanyamagambo bazavuga ntibigire icyo bigukoraho. Inyura mu nzira abanyeshyari bazamwara. Inyura mu nzira abarozi bazamwara. Imana yije gutabara. Yozefu igitondo kimwe yibona ibwami ari gusobanura inzozi. Inzozi abapfumu byananiye. Inzozi abakonikoni n'abakwezi n'abacunyi n'indi myuka yose yari yananiwe. Umukozi w'Imana Yozefu arazisobanura. Agira igikundiro kuri Farawo. Imana imutunga inkoni. Imana iramwiyereka. Farawo ubwo turavuga ngo twakurayo umuntu ufite ubwenge nk'ubu ngubu kandi uri mu mwuka w'Imana. Zancakura ziwabo zari zaramujugunye, zari zaramutaye, zari zaramujugunye. Imana iteza amapfa muri Kanani aho bidashoboka. Amapfa aratera. Ise Yakobo abohereza bibona bageze muri Egiputa, bibona bapfukamiye Yozefu. Bari baravuze ko batazamupfukamira. Reka mvugane nawe, uwo muntu uri kukurwanya, arwanya future yawe. Nanjye ndi imbere y'iyi kamera, ndakwinjiza muri destiny yawe, ndakwinjiza mu cy'Imana yavuganye nawe, ndakwinjiza mu mugisha wawe. Igihe kirageze ngo abantu bakubone, bavuge ngo uriya niwe. Abandi basakuze ati ndabona asa nawe. Abandi bavuge ngo siwe, kubera ko Imana yohereje amaboko yo kugufata. Imana yohereje amaboko yo kugufata muri icyo kibazo. Imana ije kukuvana muri izo ntambara. Imana ije kukuvana muri ayo makuba. Imana ije kukuvana muri ibyo bihe bikuruhije, ibyo bihe bikugoye. Ijambo ry'Imana riravuze ngo yica imigambi y'incakura kugira ngo idasohoza imirimo y'amaboko yazo. Hari imigambi y'incakura iri ku buzima bwawe. Ndagira ngo nkutangarize ngo Imana irayishe iyo migambi y'incakura. Uwiteka arayishe ku buzima bwawe. Akira kubona impinduka, akira kubona ubuzima, akira guhembuka. Umaze igihe kinini cyane wibaza ngo ibi ni ibiki. I will be before Kotista. Haleluya, haleluya. Imana yishe imigambi y'incakura.
Mana yishe imigambi y'incakura. Haleluya. Yeremiya yageze ahantu arahanura aravuga ngo nzi ibyo nibwira kubagirira si ibibi, ahubwo ni byiza, ni ukugira ngo mbareme mu mutima w'ibizaza hanyuma. Icyo mbabwira, umugambi w'Imana ku muntu, ntabwo umugambi w'Imana bawuroga, ntabwo umugambi w'Imana upfa, ntabwo umugambi w'Imana uburizwamo. Nta muntu urwanya umugambi w'Imana ngo awutsinde, nta muntu urwanya umugambi w'Imana ngo abigereho. Nimba uzi neza ko uhagaze mu mugambi w'Imana, nimba uzi neza ko Imana yavuganye nawe, ndagira ngo nkubwire ngo ntiwongere gutinya icyago icyo ari cyo cyose, ntiwongere gutinya abarozi, ntiwongere gutinya umwuka uwo ari wo wose. Ndaguhanuriye nkubwiye ngo data yishe imigambi y'incakura, data yishe imigambi y'abakwanga, data yishe imigambi y'abaguca intege. Hari abantu batatwifuriza ibyiza, hari abantu batatwifuriza iterambere na rito, hari abantu bashaka ko twangara. Muririmbyi araririmbye arabanga imitima y'abantu irahagaze ngo ntibakiryama, ngo bashaka kubona twangara, barashaka kubona twirukanka ku gasozi. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, ni muri iki kiganiro hari umuntu ukiza uburwayi bukomeye, umuntu waribwaga cyane akaribwa umubiri wose. Ntabwo naje guhanura, narindi kwigisha, ariko mwebwe muri kunyumva mumaze igihe kinini cyane muhagaze mu bihe bikomeye, muhagaze mu bihe bigoye, bihe biruhije, mwitegure kubona ineza y'Imana. Imana yica imigambi y'incakura, Imana ijya yica imigambi y'incakura. Irindi jambo ry'Imana riravuga ngo siko bizaba ku bamutegereza, keretse abava mu masezerano ari nta mpamvu. Ndakwifuriza kumenya umugambi w'Imana ukuriho. Nimba uzi neza ko Imana igufiteho umugambi, nimba hari ibyo Imana yavuganye nawe, ntiwongere kwikanga, ntiwongere gutinya, ntiwongere gushiguka, ntiwongere gukuka umutima, ntiwongere guhagarika umutima. Imana yishe imigambi y'incakura, Imana yishe imigambi y'incakura ku buzima bwawe, Imana yishe imigambi y'incakura muri ibyo ngibyo wari umazemo iminsi. Kadusenga Imana. Haleluya. Yari mesaje y'umunsi nari nguhaye, yari mesaje yo kugenderamo. Imana igiye kukunyuza ahantu bakekaga kutazaca, nurangiza uhita ukomeza. Imana yica imigambi y'incakura kugira ngo zidasoza imirimo mibi, imirimo y'ubugome, imirimo y'ubutindi n'ibindi bigiye bitandukanye, kugira ngo zidasoza imirimo y'amaboko yazo. Yesu aguha umugisha, Imana ikugirire neza, Imana ikomeze kukwambika imbaraga, Imana ikomeze kuguhaza ibyiza ndetse n'uburame. Wowe unyumva, kugira ngo dukomeze kubana muri iki kiganiro, kuko ni ibiganiro byinshi, kuko mfite umwanya n'igihe mpari ku bwawe, Imana yantoranyije. N'ibyo rero, imigambi y'abanzi bawe Uwiteka yuburijemo, imigambi y'abakwanga, nta ntwaro n'imwe yacuriye kukurwanya izagera icyo igutwara. Nta kanwa kazahagurukira kukuburanya kazagutsinda. Ndaguhanuriye nkubwira ngo umenye umugambi w'Imana, umenye intego Imana igufiteho, umenye icyo Imana igushakaho. Imana yatangije umurimo mwiza muri wowe, ntabwo izawurekeramo hagati. Ntabwo Imana ikora umurimo wayo igice. Korali iwacu nikiririmba. Haleluya. Kadusenge. Mwami Yesu, Mana ikomeye, Mana ishobora byose, mu gihe abavomyi babaye bake, mu gihe amazi abuze, turakwinginze ngo wongere uduhe imbaraga. Ndagushimye kubwira ijambo, ndagushimye ko wishe imigambi y'incakura, ndagushimye ko wishe imigambi y'abantu babi, abantu batwanga, abantu baturwanya, abantu batatwifuriza icyiza, abantu batifuza iterambere ku buzima bwacu.
ndagushimye yuko ibyo bintu bafite mu mitima yabo bizabagumamo bitazigera bitugeraho. Mwami himbazwa kandi uhabwe icyubahiro, komeza kuganza no gutegeka, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza, amen. Imana ibahe umugisha, murakoze cyane, Yesu abarinde.